mu bihe byabanje ndetse no mu myaka yatambutse. Ikipe ya Rayon Sport ntiyahwemye kugaragaza ko ari ikipe ikomeye kandi ishoboye, ariko rimwe na rimwe ikibazo cy'amikoro ndetse n'ubushobozi kigakomeza kugenda kibera imbogamizi, bityo bigatuma itazamuka cyangwa se ngo ikomeze ibe ekipe y'ubukombe nk'ibisanzwe. Ariko nanone kuba yarakomeje kugenda ihura n'ibyo bibazo bigiye bitandukanye ntibyakuyeho ko ari ekipe ikomeza guhatana ndetse kanagira ishyaka rikomeye rihatira gutwara ibikombe. Omurera uyite kimaranzara gikundiro ndetse n'andi mazina menshi bakunze kwitazira, kuko iyo yakinye ntago uzabiyoberwa, uzasanga muri karitsiye ibinyobwa byashize cyangwa se ibiribwa. Ni byinshi rero birimo biravugwa muri iyi ekipe, impamvu duhereye ahangaha kugira ngo tubabwire amakuru asa nkaho atari meza muri ekipe ya Rayon Sport. Ndaje bikubwire ngo bimeze bite, ariko tubanze twibukiranye mu myaka yo hambere. Ese abatoza bakomeje kugenda bayinyuramo bari abahanga? Ese bagiye bakora ibihe bikorwa biremereye cyangwa se dukomeza kugenda tubibukiraho bigiye bitandukanye? Mutoza ubu urimo gutoza ekipe Rayon Sport bamwita ya Menezerofan mu Tunisia, aho rwose yaje asimbura Haringingo Francis uri gutoza mu gihugu cya Kenya. Haringingo Francis rero yaje asimbuye, yaje amusimbuye rwose amaze gutwara ikipe, amaze gutwarana na ikipe Rayon Sports igikombe cy'amahoro ndetse byanashobokaga ko batwara igikombe cya shampiyona. Ariko nanone Haringingo Francis ntabwo bwari ubwa mbere aje muri iyi ekipe, kuko bwari ubwa kenshi. Ni byinshi byakomeje kugenda bivugwa. Impamvu nibanze kubatoza yuko umutoza ya Menezerofan bikomeje kuvugwa yuko agiye kugenda yemwe ntani ari uko ahesheje igikombe cya Rayon Sport, igikombe cya Super Cup ekipe ya Rayon Sport. Rero amakuru ahari aravuga ko ya Menezerofan agiye kugenda, ko hari offer yabonye mu gihugu kimwe tugiye kugenda tubabwira, offer ya miliyoni 17 z'amafaranga y'u Rwanda y'umushahara wa buri kwezi. Mbibutsa ko muri Rayon Sport ahembwa umushahara wa miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda buri kwezi. Birumvikana aho agiye azajya akubirwa akagera kuri gatatu. Ese amahirwe hari nyine yo kuba yagenda bimeze bite? Ibikubiye muri contract ye cyangwa se muri contract z'abatoza duke twabashije kumenya, turaje tubabwire, tubabwire ngo bimeze bite ibyo umutoza ya Menezerofan kuba yasohoka muri Rayon Sport. Rero ni ku mukino wabaye ku munsi w'ejo ngo twakomeje kugenda tubibatangaririza ndetse tunababwira, habayemo gushamirana hagati ya Menezerofan ndetse na Tegimana Boner, ubwo yajyaga kumusimbuza nyine bagiye kwinjira muri za penalty, ubwo yamanikaga nimero nyine cyangwa se ubwo umusifuzi wa kane yamanikaga urubaho rwanditsweho nimero z'abagomba zugomba kuva mu kibuga, muzamateye Imana Boneheur yakomeje kugenda atera amahane ndetse anarabyinubira, bityo yanga kuva muri iryo zamu. Ntitugiye kubitindaho cyane kuko twabigarutseho mu makuru yacu yabanje, ariko nanone wowe utayikurikirika nkubyiruko byaje kuba birangira, byaje kurangira. Rero hateye Imana Boneheur asohotse mu izamu, ariko akimara kugera hanzwe n'umutoza ntabwo bameranye neza, bivugwa ko bafata mu mashingo yemwe abakinnyi barongera baraza barakiza. Ibintu ntabwo byari bimeze neza ugira ngo ni umukino. Uyu mukino wabereye kuri Kigali Pre Stadium, amafoto kimba yaracicikanye hirya no hino. Birumvikana nyine ni umukino wari wabereye hariya Ingoma bacakiranye na ekipe ya Etoile de l'Est, ni gutyo Prito bari bacakiranye na ekipe ya Ice do Kigali, baza kurangiza umukino, uza kurangira ibitego bibiri kuri bibiri, baza kwitabaza penalty, ubundi bakomeza nyine kuri penalty enye kuri eshatu. Bityo rero ariko umuzamu Tekimana Boneheur yari yashamiranye n'umutoza ya Menezerofan ubwo bwari ubugira kabiri bashamirana. Rero byanaje kuviramo uyu Hategekimana Boneheur ko hari amakuru akomeje kugenda avuga ko nawe agomba gushimirwa. Twabigarutseho mu nkuru yabanje tumaze kubagezaho mu kanya gasize, rwose ugende uyurebe uze kumenya byinshi ku byisezererwa rya Hategekimana Boneheur. Rero ekipe Rayon Sport birashoboka ko yasezerera Hategekimana Boneheur, kuko iyo transfer izazisoza tariki 30 z'uku kwezi kwa 9 nyine turimo. Ni gutyo imeze byo muri Rayon Sport. Rero ibyo mutoza ya Menezerofan Arfani rero biravugwa ko nyuma yuko abonye muri ekipe ya Rayon Sport bitangiye kwanga, bivugwa ko hari offer yabonye muri Iraq, muri Iraq, muri ekipe imwe hariya muri Iraq. Ni ekipe tugishakira izina ryayo, gusa amakuru dukura indani muri Rayon Sport ndetse n'abantu ba hafi na bamwe mu banyamakuru
baba bafite amakuru yizewe kandi acukumbuye yo muri iyi ekipe ya Rayon Sport. Aravuga ko Yamene Zerfan munyatunisia kunze kwitwa teacher muri ekipe ya Rayon Sport nyine nk'ibisanzwe. Aravuga ko agiye kujya muri Iraq ku mushahara wa miliyoni 17 buri kwezi. Gusa ikipe agomba kwerekezamo ntayo turamenya. Turimo kugenda tubikurikiranira hafi kugira ngo tuze tubibatangarize. Ariko nyine nibikomeza kugenda bivugwa, ariko mbabwira ko iyi ekipe ntabwo bararangizanya huko. Nibikomeza kugenda bivugwa ariko rwose birimo biravugwa ko Yamene Zerfan ashobora nyuma yo gutoza umukino iyi ekipe ifitanye na Arahiri Bengazi yo muri Libya ko agomba kwerekeza muri Iraq. Ibi bishobora kuza bikuba bibi cyane kuri Rudasingwa Prince ubwo umutoza Yamene Zerfan nyine yabatandukanye na Rayon Sport. Kuko Rudasingwa Prince mbere yuko sezo ya 2023-2024 itangira uyu mutoza ataragira muri Rayon Sport, byavugaga ko Rudasingwa Prince ari mu bakinnyi bagomba gusohoka cyangwa se gushimirwa cyangwa bakaba batizwa mu yandi ma ekipe batijwe na Rayon Sport, ngo kuko ntago Rayon Sport yabonaga ko haraho imukeneye cyane. Rero umutoza Yamene Zerfan yahisemo gufata uwitwa Rudasingwa Prince amuha imyitozo ihagije ndetse ashaka kumuremamo umukinnyi ukomeye, dore ko akenshi na kenshi yakomeje kugenda atsinda ibitego byo kurokora ikipe ya Rayon Sport aho yabaga nyine igeze mu magi, aho ubona ko byarangiye gutakaza amanota 3. Rudasingwa Prince yarabikoze murabyuka kuri Jurune ya gatatu. Umwanya wa gatanu Rayon Sport ihagazeho ibukesha Rudasingwa Prince n'amanota 5 nyine Rayon Sport ku mwanya wa gatanu. Nyine tugeze kuri umunsi wa gatatu wa shampiyona mbere y'uko umunsi wa kane ukinwa. Ni ngutyo bimeze. Rero uyu Rudasingwa Prince nawe yakomeje kugenda ashimira Yamene Zerfan, amushimira rwose ati ampa imyitozo kandi ambwira ko ndi umuntu ukomeye wo gukora cyane. Ariko nyine nanone abantu benshi babihuza yuko nyine bariya abatoza b'Abarabu bakunda abakinnyi barebare. Bakinnyi barebare rwose barabakunda kuko ngo babafata nk'intwaro zabo ziremereye zikomeye bagomba kugenda bitwaza. Niyo myumvire yabo akenshi mu bihugu uzagenda ubona cyangwa se amakipe atozwa n'Abarabu, uzabona bakunda gukinisha abakinnyi barebare cyane kuko ngo baba babonamo ubushobozi wenda bitewe na tekinike zabo ku ruhande rwabo. Ingutyo bimeze. Nanone muri ekipe ya Rayon Sport ntitwayivamo tutababwiye ko nyine ku muso kwa mbere bwo bazagukana mu gihugu cy'u Rwanda berekeza hariya mu mugi Ibengazi muri Libya. Niho rwose bazaza kuba berekeza hariya Ibengazi muri Libya ku muso kwa mbere, niho bazahaguruka. Ninako kandi muzindi updates zigiye zitandukanye tuva kuri Rayon Sport, niko ekipe ya Senegal mu masaha ari imbere mu masaha ya nijoro aribwo bari buhaguruke hari ya Idouala aprito muri Senegal, baza hano mu gihugu cy'u Rwanda akabazabagira ku munsi wejo. Ni gutyo ubimeze. Andi makuru cyangwa zindi updates komeze kugenda zivuga muri Sport, turakomeza kugenda tuzagezaho uko zibaye cyangwa se uko zi.